murakoze koko pasi yawe yaratureze ariko gutsinda byo ni ikindi yaratureze nyine natwe uruhande ruregwa tugomba guhabwa umwanya tukisobanura umwanya rero twarawuhawe ndetse twaranisobanuye dutegereje ibyo natwe bya FIFA. Mwareze nyuma yuko mumenyesha ko yabatsinze cyangwa bireguye mwireguye nako nyuma yuko yabatsinze? Buriya kuburana haba hari impande ebyiri, haba hari urega uregwa hakaba n'umucamanza uri hagati. Ubwo rero twarireguye. Umwanzuro uvuga ko hari iminsi 45 mwahawe yo kuba mwamwishyuye ibirarane yabaregeye, ntabwo urabageraho muri Rayon Sport? Nuko nabikubwiye buriya muri kontra habamo ibintu byinshi. twebwe tuzi ko kuri kontra ya pasi yaho nka Rayon Sport twebwe twubahirije ibisabwa ndetse mu mezi 4 n'igice yadukoreye ibyo byari biteganijwe muri kontra twarabimuhaye, ntabwo twigeze tumwirukana wenda binyuranije n'amategeko, ahubwo kontra yari irangiye ndetse asubira iwabo. Bimwe mu byari mu masezerano rero wenda byo agiye nuko twari kumutegera indege imusubiza mu rugo, twanamutegeye n'inamuzana ndetse tukamutunga i Kigali tukamuhana na transport local, ibindi byose ni imishahara. Rero uko muri kontra byavugwaga uko byari bigenwe, navuga ko byagenze neza, twabikoze neza. Pashaho rero yabanje kutwandikira tumenyesha nka Rayon Sport ko atwishyuza nyuma yo kugenda, ariko twebwe akaba yaragiye tuzi ko nta kintu tumugomba. Hanyuma turamusubiza, noneho ntitwamenya ko yaje no kuturega muri FIFA nyuma rero aho tubimenyeye ejo bundi mu cyumweru gishize, natwe noneho turicara twandikira FIFA tuyisobanurira uruhande rwacu. Ibi nyuma yo gutanga ibisobanuro nta yindi feedback yari bwave muri FIFA ijyanye wenda no kuvuga ngo ibisobanuro byanyu twarabibonye wenda nta gaciro bifite cyangwa biragafite? Urubyo muri FIFA urega yatanze ikirego nawe atanga umwanya, byanze bikunze buriya ntihabuze nk'amezi 2 ashize. Natwe rero ngubwo nyuma yo gutanga ibisobanuro byacu turategereza feedback muri iyo minsi FIFA natwe dusubiza. Icyemezo cya FIFA kuri Jorge Paschal ntacyo muramenyeshwa nka Rayon Sport, kuko hari amakuru avuga ko tayari we bamaze kumusubiza, bakavuga ko ibyo yareze bifite ishingiro, ndetse bakaba bavuga ko Rayon Sport igomba kwishyura mu minsi itarenze 45. Kiretse kimpaye wenda nakibona, ariko ijyari nuko twebwe icyo tureba ni kontra. Ikindi kitumara impungenge abareyo ndetse tunasobanurira abanyamakuru nuko ntabwo rwose twigeze tumwirukana mu buryo bunyuranije n'amategeko. Ibyo byo urabizi ko FIFA itabyihanganira ku makipe. Kontra yari irangiye twari dufitanye, ahubwo wenda icyo aburana nuko wenda dushobora kuba ngo tutaramuhembye, kandi twebwe tubizi ko twamuhembye. Urumva ntabwo umuntu yakora amezi 4 n'igice adahembwa yabakorera itorero ku buryo wabyuka uyu munsi ukajya ku kazi kuri RBA gutanga ikiganiro, ukwezi kugashira ukundi kukaza n'ukundi kugataha. Twaramuhembye, igisigaye nuko wenda hari tutatanze ibimenyetso byacu. Gusa icyo gikeka gituma wenda ashobora kuba yaragiye kurega cyangwa se akagira ate nuko ahari yagiye azi ko azagaruka tukaba twamwongerera amasezerano, ariko nyuma yo gukora evaluation y'amezi yadutoje muri kontra twari dufitanye tukaza guha akazi indi staff technique bigendanye n'intego twari dufite. Namwe mwarabibonye abanyamakuru aho yarari ko yagize reaction igaragaza ko atabyishimiye, ko yarazi ko azagaruka, ko yarazi ko azahabwa andi masezerano. Birashoboka rero ko yavuze ati reka bariya abantu nanjye mbakoroge mbateshe umutwe, ariko twe na Rayon Sport tuhagaze neza ku buryo tuzi neza ko dufite ibimenyetso simusiga byerekana ko nta kibazo na kimwe dufite, kandi ntabwo wahimba ngo umuntu waramuhembye byanze bikunze trace ziba zica ku makonti utaramuhembye. Nicyo nashaka kubabaza, niba mwaramuhembeye kuri konti cyangwa se hari abagiye bamuhemba mukamufite nyine preve mugomba gutanga, niba mwaranazitanze muri FIFA nabyo babivuga nta kibazo kabibwira bari.
ibi byose nyine muri urwo ruhande rwacu dutanze ibisobanuro n'abaregwa twarabitanze byose. Sawa. Urakoze cyane, umunsi mwiza. Umunsi mwiza namwe.